iminwa ye ukuntu ateye man. Nyine ni umusore mwiza. nkuko mumenyereye umunsi kundi tubakira abasitari batandukanye uyu munsi twegereye mu video vixen cyangwa se umuntu ugaragara mu mashusho y'abahanzi atandukanye kugira ngo tuganire nawe tumenyeho byinshi ku buzima bwe cyangwa se abayeho gute cyangwa se umugabo ukora mu Rwanda uhagaze gute. Reka dutangire atwibwire. Amazina yanjye nitwa Sonia irakoze. Reka tujye kuri Sonia mu buzima busanzwe noneho kugira ngo banogeye ibintu bakumenyaho. Sonia ni iki kintu kigutera ubwoba kurusha ibindi? Kumva subundi buriya n'iki kinera ubwoba isiko ntacyo shawalayi ntacyo. Sonia niyo nyamaswa ukunda kurusha izindi? Nkunda inka. Ayi nkiguha amata ntaze ngiye kuvuga ipusi. Sonia mu bijyanye n'imikino wakundiye mukino? Ndavore. Sonia mu binyobwa tuye nk'umusore harafite kuzagusohokana avuga ati ngiye Sonia ndamurwaye nshaka kuzamusohokana nk'ikintu agomba kuvuga ati ngiye ngomba ko nite buzakigura ni iki mu bijyanye n'ibinyobwa cyane ibiribwa? Nkunda wine cyangwa se icyayi. Mu bijyanye n'ibiribwa? Inkoko. Ikiri yose ifite n'amaguru cyangwa bayikase? Sonia inkoko ese wayimana? Ntabwo nayimana ariko mu rugo mfite musaza wanjye mfite. None ujya ko umuntu avuze ngo umusohokane tuzana musaza wawe? Aramutse ambwiye ati ndakugura inkoko yose ndababwiye ati mbere rero kambabwire aya masaha ni ingubi kwita utsaga hano. Aya ni joke ntabwo ari byo. Ntabwo inkoko yose nayimara nayisigaza yakwicuza impamvu yayiguze. Sonia ni nk'ikihe kintu kigukurura ku muhungu? Umubiri umuntu nyine wateruye. Nicyo kintu gituma ukunda abantu bateruye? Nicyo kintu gituma ukunda abantu bateruye? Ni abantu baba barenze, ni abantu baba bari barebare yaguterura uko ashatse nyine mu muhanda umwe abantu bakundana mbabarira. None niyo mpamvu nanoze muzabyara impanga kubera ko koko nabonye yarateruye nawe. Mbabarira uriya muhungu ushaka ni mwiza. Tubwire nk'ibintu nka bitatu wamukunzeho cyane. ntabwo se n'iki kibagira nuko nyine ari umusitari yabaye ari umutipe w'umwana mwiza ngiye twakunda ntabwo yaciye. Uvuga ko ari umwana mubi? Nyine abasitari urabizi baba bakundwa n'abakobwa benshi. Bwa mbere Amalon muhura mwaho yaganaye? Yaje kumfata mu rugo? Bageze mu rugo cyangwa ku muhanda? Kigiye ngo mugiye gushutinga cyangwa ni imbere yawe? Ngo twagiye gushutinga. Tubwire nk'ibintu nyine tuvuge nka experience yawe wakoranye n'umuntu umusitari uzwi neza. Tubwire experience wagize. Nabonye nyine acting ziri profession zitandukanye nizo tubona. Tuvuge nk'ibintu warigiye kuri Amalon? Ni umuntu ukora ibintu bye neza, ni umuntu wirekura kabisa narabikunze, ni umuntu wisanzura. Ngo guteresa wakemera? Kubera ko ari umusitari. Kubera iki mva mutakondana ngo kubera ko ari umusitari? Ku musitari bya bitwaye iki? Njye ndafuha. Ndafuha cyane ntabwo nabyihanganira. Urajya kuri stage yarimba abantu bagapfa wajya ubona ari bituma kwikundana n'abandagara. Abakobwa barimo ngabafungisha. Umva ni bogari araberwa mana we. Dusoza gira nk'ikintu uvuga kuri Amalon nk'umuntu wabashije kuba konge bwa mbere nkubona muri video niho nakubonye. Nakomerezaho nicyo namubwira ko biriya bintu arimo ni ibintu bikomeye cyane. Gira nk'ikintu musaba basi. Yirinda abakobwa. Ndamusabye yirinda abakobwa, ni numva ari mu bakobwa benshi nanjye nzafuha. Tubwiye noneho ibintu umukundaho, ibintu ukunda kuri Amalon. Iminwa ye ukuntu ateye man.
nyine ni umusore mwiza ariko nyine ntabwo ari urukundo ndi umufana gusa. wowe bazanasohokera mu mujyi wa Kigali inshuti zawe kandi mukagubwa neza. Aho n'ahandi muri Nako Cafe tugane hano mu mujyi wa Kigali muri Tedemiri, aho tubafitiye ikawa zitandukanye ndetse n'ibindi biryo bitandukanye kandi ku giciro cyiza.